Hello my people, ladies and gentlemen, twongeye kubahereza ikaze mwebwe mwese mwahisemo kugenda mukora subscribe gatanu kuri gatanu hano kuri Yacu TV. Amahoro y'Imana abane namwe kandi mukomeze mugire ibihe byiza muri iyi weekend. Iyi rero ni Yacu TV, ukimara kuhagera icyo usabwa nta kindi no gukanda subscribe, ugakanda share, ugakanda like kugira ngo tujye tubana neza cyane gatanu kuri gatanu. Amakuru rero tumanutsemo na makuru ya siporo ni ikipe ya Rayon Sport, isaro ry'Inyanza, igikundira igikaka igikano cy'Imfizi. Turaje tubabwire uko urutonde rwa shampiyona ruhagaze ubungubu, ama ekipe yo ayoboye ayandi. Turaje kandi tubabwire imikino iza kubikinwa kuri uyu munsi kuri journée ya 12, hanyuma dukomeze tuzamuka tureba n'abakinnyi ikipe ya Rayon Sport ikeneye. Icyo usabwa rero nta kindi no kuba waramaze gukora subscribe hano kuri Yacu TV kugira ngo tujye tubana neza cyane gatanu kuri gatanu. Reka nsuhuze rero abaherereye mu majyepfo, mu majyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba, mwese ndabasuhuje cyane cyane cyane. Uwiteka abishimire, mukomeze mugire ibihe byiza. Ikipe rero ya Rayon Sport niyo yakinaga umukino ku munsi w'ejo, yakinaga n'ikipe ya Gorilla Football Club. Mbere yuko dukomeza, reka tubanze tubabwire uburyo ama ekipe ayoboye ayandi hano muri Championnat Rwanda Premier League. Ikipe ya Police Football Club iri ku mwanya wa mbere n'amanota 26, irarusha amanota 6 ikipe ya Rayon Sport. Hanyuma ariko ikipe ya Police kabya yakinnye uyu munsi, ifite umukino uyu munsi. Hanyuma ikipe ya Marine FC ifite amanota 21, irarusha APR inota 1, ikarusha Rayon Sport inota 1. Ikipe ya APR Football Club ifite amanota 20, inganya na Rayon Sport. Hanyuma ikipe ya Kiyovu Sport inganya ifite amanota 19, ikipe ya Milek ifite amanota 18 yazisatiriye. Ikipe ya Gasogi United ifite 18 nayo iri imbere. Ikipe ya Musanze FC ifite amanota 16. Ikipe ya Mukula Victoire Sport Eloazil cyangwa se MVC ifite amanota 16 nayo inganya na Musanze. Hanyuma ikipe ya Gola Football Club ifite amanota 15. Ikipe ya Gicumbi FC ifite amanota 15 inganya na Gorilla. Hanyuma ikipe ya Bugesera Football Club ifite amanota 18. Ikipe ya Rutsiro Football Club ifite amanota 13. Hanyuma ikipe ya AS Muhanga ifite amanota 11. Hanyuma ikipe ya Magaju FC ifite amanota 11 inganya na AS Muhanga. Hanyuma ikipe ya AS do Kigali ifite amanota 11. Hanyuma ikipe ya Ali Ahli ifite amanota 10. Hanyuma ikipe ya Etincelle ikaba ifite amanota 10 inganya n'ikipe ya Al Hilal. Nuko nguko rero ibintu bihagaze kugeza amaginga ya. Ariko nanone nkubwira ko ku mukino ikipe ya Rayon Sport yakinaga n'ikipe ya Gorilla ku munsi w'ejo, byaje kurangira ikipe ya Rayon Sport rwose gukubita ikipe ya Gorilla ibitego bigera kuri 2-1. Reka twigarukire kuri ekipe ya Rayon Sport, isaro ry'Inyanza, igikundira igikaka igikano cy'Imfizi, Imana ishobora byose. Yari ifitanye umukino n'ikipe ya Gorilla Football Club ku munsi w'ejo, byaje kurangira ikubise Gorilla ibitego 2. Hari umutoza mukuru wari waje kuba akandagira ku kibuga bwa mbere Kigali Pere hariya aje kureba iyi match nubwo atari yayitoje, ariko hari nanone umutoza Romami Marcel wungirije umutoza mukuru wari umaze iminsi atoza ikipe ya Rayon Sport. Hari kandi umutoza Haruna Feruzi wungirije bwa kabiri umutoza mukuru Bruno Ferri w'ikipe ya Rayon Sport wageze inama mu Rwanda ku munsi w'ejo. Hari umutoza kandi wa fitness Mwambari Serge, hakaba kandi n'umutoza w'abazamu Bakame. Abo bose bari bahari neza cyane. Staff technique coaching original ya Rayon Sport yuzuye complete, ritabura mikino na kimwe. Yari iri hariya kuri Kigali Pere, iri kugenda yanariza rumwe kuri rumwe, yandika ndetse ibitabo yari yamanuye ndetse n'amakompiyuta bagenda bandika akantu ku kandi. Baza rero kuba bavuga ko ikipe ya Rayon Sport igomba kongeramo abakinnyi bagera kuri 5. Bavuga ko ikipe ya Rayon Sport irwaye mu izamu, ubwo birumvikana barebye urwego rwa Kuyate Idrissa, bakareba urwego rwa
Yves bakareba urwego rwa Pavel Nzira baje kubona ko ikipe ya Rayon Sport ikeneye umuzamu ubanzamo uza kuba challenginga kugira ngo nabo bikunde bazamura urwego. Hanyuma kandi baza kubona ko ikipe ya Rayon Sport irwaye kuri gatatu witwa Ganijuru Eri ndetse na Musore Prince ntago bari ponda neza ku rwego rw'ikipe ya Rayon Sport. Bakeneye umusitata nimero 1 number 1 uza kubereka icyo bagomba gukora. Baza kureba kandi kuri nimero 2 babona uwitwa Serumogo Ali Omar urwego rwe ruri hasi, babona ko batamwizera kuko nubwo yasimbura adashobora gukora ibishimishije. Bavuga yuko rero uwitwa Nshimirimana Emmanuel Kabanga agomba kugira umusimbura ukomeye cyane kugira ngo nawe aze kuba zamura urwego neza. Baza kugera hagati mu kibuga babona ko ikipe ya Rayon Sport ikeneye nimero 6 typique original ukina umupira ku rwego rwo hejuru, cyangwa se bakazana undi mukasero ukina 10 akaza gufasha uwitwa Richard Ndayishimiye kuko bafite uwitwa Tony Kitoga ndetse baratekereza ko n'uwitwa Guruwari Tambwe Ngongo aza kuba yakiza ameze neza muri iyi phase retour. Baza kubona ko kandi bakeneye abakinnyi bakina mu mpande, ni nyuma yuko uwitwa Zizi Basani kuranya avunitse. Babona yuko bakeneye undi mukinnyi ukina ca ku ruhande ugomba kuba asimbura Azizi mu gihe ataraza, cyangwa se bakaba basimburana ku mwanya kugira ngo ibintu bize kuba bigenda neza. Baza kureba kandi nanone ku ruhande rw'ubumoso babona ko umukinnyi uhanyura twakwita wenda nka Rivalido Azizi Abdulaziz Rivaldo bari bazanye azajya akina ca kuri urwo ruhande, cyangwa se abo ba Cindy Paul bahakina. ari kubona ko imikinire rwose y'abawinga Rayon Sport ikeneye ntago ikeneye baba winga bakina bazamura imipira ku ruhande bagakata amakrose badashobora kuzamuka ngo bakine wingi banataka. Bakeneye umuwinga umeze nk'aba Eritse nk'aba Esomba Wilila Yanleona nabakinaga wingi ariko akaba nataka ku buryo agomba kuba akina nka rutayizamu ariko ari n'umuwinga. Bakeneye rero umuwinga abawinga batyaye bafasha inatake yaba basore batatu barimo Foringanye, barimo Asumani, barimo na Habimana Yves gushaka ibitego muri ekipe ya Rayon Sport, cyane ko ubundi Rayon Sport ni ikipe imenyereye gukina yatakisha babiri. Yatakisha babiri, niba ari Asumani na Foringanye bakamanuka wa babiri, niba ari Asumani na Yves bakamanuka wa babiri. Iyo niyo Rayon Sport ubundi babareyo baba bashaka, bafite undi mwata kukina ca ku ruhande ariko cyaye nawo mini namo uwo nguwo rwose nawe azaba yahageze. Ubundi ikipe ya Rayon Sport igatangira kugenda ibirindura amakipe yeri mini ya Koropia vunagura irundo muriramo ibitego, abareyo bakongera bakagaruka bakagira kanyamuneza kabagarura ku kibuga, ubundi ibintu bikagenda neza cyane. Iyi ngiyi rero ni Yacu TV cyangwa se Motric Rwanda. Icyo usabwa no kuba waramaze gukora subscribe ugakanda share ugakanda like kugira ngo tubana neza cyane mu biganiro byacu bigiye bitandukanye tugenda tubagezaho 5 kuri 5 umunsi ku wundi. Ariko tubabwira ko kuri uyu munsi ku isaha y'isa 12 turaba tubabereye hariya mwapele kuri Kigali Pele Stadium. Turaza kuba tubakurikiranira umukino ukomeye cyane uza guhuza ikipe ya APR Football Club ndetse n'ikipe ya Gasogi United. Ikipe y'Urubambye ngwe irabihanganye n'ikipe ya Nyamukandagira mu kibuga cy'Ikasimitutu. Ibintu biraza kuba bikomeye cyane. Reka mbashimire mwe twakomeje kubana ndetse tukomeza no kugenda tubana 5 kuri 5. Mbabwire n'amahoro y'Imana abane namwe, mukomeze mugire ibihe byiza, muryoherwe n'ibiganiro byiza. Izi mpera z'umwaka mukomeze mugire umwaka mwiza cyane w'2026 tugiye kwinjiramo. N'uyu nguyu dusoje mu usoza amahoro, ineza y'Imana iwuherekeze ibafashije, ibatiza akabando mugenderaho mu usoza, ari nako muzishingikiriza muri uyu mwaka wa 2026. Nge turi kumwe nk'aba nitwa Vedaste. Reka mbabwire ni amahoro y'Imana bane namwe, ndabakunda cyane.